Hello, hello, hello. Nk'ibisanzwe turongeye tubahaye ikaze kuri Go and Study Scholarship Channel, aho mubona amakuru rwose yizewe kandi mukayabona mbere. So, uyu munsi rero hari ibihuha byari bimaze iminsi bivugwa ngo amanota yasohotse, ngo ibiki n'ibiki, nyine ugasanga birimo biragenda bishyira ababyeyi ndetse n'abanyeshuri mu rujijo. Gusa uyu munsi noneho NESA noneho yeruye igihe cya nyacyo amanota agomba gusohokeraho. Ubu ngubu nonaha rero iri tangazo niryo tugiye kugarukaho, tunababwira ikindi kibyihishe inyuma kugira ngo mukomeze mubone amakuru menshi meza kandi yizeye. Iri ni itangazo rwose rimaze iminota mike rigiye hanze, itangazo rireba gusohora amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza, Primary 6 n'ay'icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye ndetse n'itangira ry'umwaka w'amashuri 2025 2026. Iri tangazo risohowe 17 Kanama 2025, aho Minisiteri y'Uburezi yishimiye kumenyesha abakandida, ababyeyi, abaturage bose ko amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza Primary 6 n'ay'icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye Senior 3 umwaka wa 2024 2025 azasohoka ku wa kabiri tariki ya 19 Kanama 2025 saa 9 z'amanywa. Uyu muhango uzakurikirwa binyuzwe kuri iyo link batanze ya YouTube, ndetse natwe kuri channel yacu tuzabinyuzaho rwose. So icyo gihe nicyo gihe amanota azasohokera, ndumva noneho urujijo ruvuyeho, ibindi bihuha byari bimaze iminsi bivugwa ngo amanota yaje, ngo ibiki n'ibiki, ugasanga nyine ni ibintu byo kubeshya bya scam. Uyu munsi iri tangazo ni Ministry of Education irisohoye, ririzewe, namwe aba Senior 6 tuzabibabwira mu minsi iri imbere. Sa murakoze cyane, mukomeze mugubwe neza. Gusa niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kora subscribe, ukore share, kugira ngo n'abandi banyeshuri ndetse n'ababyeyi babashe kubona amakuru yizewe apana ibihuha. Murakoze cyane.